rero leta nidufashe aho gukurikirana umuntu wese uhohotera umuntu ufite ubumuga by'umwihariko kandi atangazwe kandi ahanwe by'intangarugero yaba gupfobeje bitewe n'amazina yakwise kuko hari itegeko ribihana hari umuntu wakwambuye ubumuntu itegeko rirahanwa hari itegeko ribihana ribivuga abo bose leta rwose nk'umubyeyi dukunda abo bantu bakurikiranwe nibura twumve ko amagambo yo kwitwa amazina y'icyo kintu cyacitse napfobye ariko ntabwo leta n'umubyeyi ntihana dushishikariza abantu babyumve bubaha umuntu si ngombwa ko wenda abanza guhanwa kugira ngo yige yubahe umuntu uko ari kumutangaza numva niba ari kugenda na famiye yanjye kumva umuntu akamvangura akamuhamagara ibindi bintu andi mazina ni ikintu cyo gutesha agaciro ufite abana ufite umuryango ufite abantu bakubaha icyo kintu umuntu yubahirwa uko ari njya muri bisi nyine kuko nandi kuva igikondo ngeze Kimironko niho twahuriye umuntu ndi gutega indi ingeza mu rugo noneho ngeze muri bisi abantu batangira kundeba ari benshi ndavuga ati ndahagarara noneho muri bisi ndavuga ati se ko mundeba ni nyariye barambwira ngo yangu ntabwo winyariye ngo nuko turi kubona tudasa ndavuga ati rero mumbabarire mumpe umwanya bwo njye kwicara ibindi mubireke ku ishuri ho ntago ari igihe nyine ugera nko ku ishuri bwa mbere ari mushyashya tu ukagerayo ukabona nyine abana bose bari kugutangarira ariko ibyo nyine tubicamo tukigendera tugakomeza njye rero ubungubu ntacyo bikintwaye nta na kimwe rwose kuko nta kintu ntakora niki se utakora wowe ntacyo rero ubungubu nyine ntacyo bintwaye ngiye kwiga ibugande mvuye intaha nyine njya kwiga ibugande urumva ngezeyo nyine nkajya nisanga mu kigo ari njye nsa gutya njyenyine rero nkajya nibaza se no kubera iki ariko byigeze kumbaho niga nko muri primary 5 gutyo ariko ubungubu nyine wapi nta kibazo ngifite icyo gihe bikubaho nyine witwara gute warihezaga muri bagenzi bawe byagendaga bite nakundaga kuba ndi njyenyine urumva n'abandi nko ku ishuri amasaha ya break yagera twajyamo nko gukina nkahita nshaka ahantu njya kwicara njyenyine inyuma ya class gutyo cyangwa nshaka ahantu hanjyenyine njya kwicara tu ego ariko no mu rugo n'abandi yo nkashaka ahantu njya kwihisha njyenyine nko mu kigo cya mbere nabwira abana nyine bafite ubumuga bw'uruhu bo biyakire bumve ko nta kibazo mbese ntago aribo bigize ko bumve rero batuje noneho ku ishuri ho nasaba nyine abandi banyeshuri bagenzi banjye kutubonamo bakatubatsinze yego bakabona ko natwe dushoboye nyine ibibazo bya mbere hari ibishingira ku muryango kuko umuntu afite ubumuga bw'uruhu yavuka mu muryango batawufite ugasanga baho gutandukana kw'ababyeyi izo ni challenge abantu bafite ubumuga bw'uruhu bahura nazo usanga uwakoraga inshingano nk'umupapa yihakanye uwo mwana ko atari umwana atajya abyara abana bameze gutyo n'ibiki ugasanga habaho gushwana cyangwa gutandukana kw'iyo miryango wakoraga inshingano z'uruhu akazigira ikindi ibindi bibazo abantu bafite umwuga rero guhura nazo usibye ibi byo mu muryango n'abaturanye n'iki ni ikindi cya kato cyangwa ihezwa rikorerwa abantu bafite umwuga uruhu muri sosiyete umuntu aba ajemo ugeze mu famiye noneho muri sosiyete hari kukunena hari kuguheza hari kukwima iki byose kukwita andi mazina atandukanye akomeretsa buri wese ntawishimira ko izina rye barihindura akamwita ikindi kintu izo ni kote yo kuntuzana uruhande rwo kuri sosiyete naho usanga izo nzitizi zihura nazo zitandukanye wenda turagenda tuzigarukaho izi nzitizi umuntu wese akenera hari ibyo yemerewe n'amategeko cyangwa afite uburenganzira umuntu afite rayiti yo kwiga yesi carenje rero no mu burezi habamo inzitizi duhura nazo bitewe n'imbogamizi z'uruhu tugira low vision dukeneye wenda gukoresha materiyo zitandukanye kwicara imbere usanga rero nk'abarimu batarasobanukirwa personal albinism usanga rero bibacanga rimwe na rimwe umuntu akadindira muri izo bintu by'uburezi niya mazina abantu bafite ubumuga bwitwa atandukanye abapfobya abacagura abita ibintu ibyo rero iyo umuntu ari kukwambura ubumuntu ni inzitizi ikomeye iyo uhuye n'umuntu akakwita ikindi kintu burya bakubangamiye cyane iyo ni inzitizi zo muri sosiyete bitewe sibyo ko wenda umunsi abantu bagenda bakura mu mutwe basobanuka ku buryo usanga abantu nyine bamaze kubyumva bake nubwo hari abandi batarabyumva tukibwira
umuntu ufite ubumuga mubahera ko ari umuntu, ibindi bizaza nyuma nibura none bivuga bivuga mu mutima wawe, ariko niba umuntu ari kugenda urumva, niba ndi kugenda mu muhanda ntunyubaho ugahita ubivugira uko bivuga ku karubanda, urumva busa nkaho umuntu umutesheje agaciro, naca hari umureba wese ukureba wese ntabwo yabura ikintu akunenga ariko arakigumana. Noneho rero wa wundi udasobanutse rero urumva umuntu uramurenga ukamurusha imbaraga y'amarangamutima yo kutihangana, ariko adasaba gutekereza neza agahita kwambura ubuntu ashaka kukwandarika ku karubanda. Tugihuje turi benshi sibye, nafite umuburuho nafite ubwo muri rusange icyo kibazo bacye barakigira yuko umuntu ashobora kurangiza afite degree nziza nk'ibisanzwe, ariko mu kazi usanga nyine abatanga akazi bareba disability kurusha kureba kureba. Oh, yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, reka nizere ko mumeze neza, mukomeye cyane muri amahoro, natwe tumeze turakomeye turashima Imana. Reka nshimire buri wese udahwema gukurikira ibiganiro byacu kuri Baraka, nadutera inkunga y'uburyo bufatika cyangwa se budafatika, dutera inkunga mu buryo buri tangible no buri untangible, hariya se ko bavuga touchable na untouchable. Yo bwageze bawufatika. Yo bufashe bwabaye mu buryo butandukanye bawufatika. Okay, ni Arben Yansawa ni Baraka TV, n'ubundi ndacyari hahandi narindi ahantu heza cyane, ni ku musozi mwiza cyane urugiye ku ijisho kureba. Mukibona kuri kamera zacu nitegeye Lake Muhazi. Ndi kumwe n'abantu tugiye kuganira nk'ibisanzwe kuri Baraka TV, ntago mba nijyanye na kenshi, mba ndi kumwe n'abatumirwa tuganira nabo, ndi kumwe n'abantu kuri kamera zacu umwe subwa, ariko bose ntago ari ubwa mbere mubabonye abantu mukurikira ibyo dushyira kuri Baraka TV. Bose mwabonye mu bukwe bw'umugabo, ube baye umugabo ntago nzongera gukoresha ijambo umusore, ni Charlie. Ni umusore. Ni umusore gute? Oya, nuko ntago umusore ndi subiri. Uri umugabo. Fata chance. Ya ati ni umugabo. Ya mwabibonye rero n'ubundi nk'uko mwabibonye mu bukwe, ni aba na aba n'umukobwa turi kumwe nawe. Ari kumwe nyine n'uwo mugabo n'undi ngo tubivuga, bahuriye mu muryango witwa Oipa. Niyo mpamvu nyine tuganire nabo, bafite ikibahuje ntabwo ari icyo gusana n'abavandimwe n'inshuti, turaganira muraza kumenya byinshi bitandukanye byatumye twifuza kuganira nabo. Reka tubasabe batangire batwibwira ku ruhande, muratangira mutwibwira. Murakoze, nitwa Charles. Komeza usenge. Muzave gusenga rwose ujye usenge. Eh namwe. Nakomeza usenge. Nanjye nitwa Wase Grace. Wase Grace, twishimiye kuba turi kumwe nawe kuri Baraka TV. Murakoze cyane. Usanga uzi Baraka? Oya, njya mbibona tu gutya nigendera nawe. Abantu bakoze subscribe uracyavuga ngo bibona bigendera. Ndabibona nigendera. Ako nzaya mbikora. Abantu uzongere kuva kuri Baraka. Twishimiye kuba turi kumwe namwe rero muri babiri, tugiye kuganira namwe nk'uko nabivuze ngo muhuriye mu muryango wa Oipa. Muraza kudusobanurira icyo ushinzwe, ariko uko byagenda kose nuko ntafiteho byinshi, wenda muraza kubitwibwira, ariko icyatumye mbakira n'icyatumye uwo muryango ubaho ni ukugira ngo baharanire uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga bw'uruhu, ndakeka sibyo? Yego. Namwe rero nakiranga nk'uko nabivuze, muri umwe mu muryango, muri mu bamambure b'uwo muryango. Mbere na mbere rero tutarajya kuwo muryango, turaza kugera ku muntu utari yaburizwe aho ngaho mu muryango. Ubundi abantu bafite ubumuga bw'uruhu kugeza izi saha ni abantu mbere mu myaka yashize hari ukuntu batajyaga bakirwa, wenda ntituzi uko biyakira, ariko hari uko abantu babakiraga cyangwa se hari uko twabakiraga. Muraza kudusangiza uko bo biyakira n'uko abantu babakira, muraza kubitubwira. Kugeza izi saha rero mu Rwanda abantu bafite ubumuga bw'uruhu bakiriwe bate? Murakoze, gusubiza ikibazo birakomeye ngo bakiriwe bate, ahubwo mutwakira gute? Twakira uko twakira. Okay, uko bimeze kose hari impinduka ziba zihari,
Kazi hari bitewe n'ubuvugizi umuryango nka yipa ukora ndetse na leta muri rusange ndetse n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ndetse n'indi miryango itandukanye yita ku buzima bwa buri munsi bw'abantu bafite ubumuga. Yego, hari n'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga. Ibyo byose rero hakorwa ubukangurambaga kugira ngo abo bantu imbogamizi zigende zigabanuka uko bwije n'uko bukeye. Grace, wowe nagize umuhirwe uracyari mu bintu byinshi biguhuza n'abana bato kandi nawe uracyari umujene ukeneye kurya isi. Isi turayirya shaje, turayirya. Isi turayirya pe. Tugomba kuyirya. Bambwiye ngo uracyari umunyeshuri. Yego. Narimvuze nti murageza mutubwire uko babakira n'uko mwe mwiyakira nabyo turaza kubigeraho. Ku ishuri rero aho wiga muri bagenzi bawe babimeze bite kukureba akavuga Grace, bona bakwakira bate babimeze bite? Raduha your testimony. Ku ishuri se murakoze. Ku ishuri ho ntago ari igihe nyine ugera nko ku ishuri bwa mbere ari mushyashya tu ukagerayo ukabona nyine abana bose bari kugutangarira. Ariko ibyo nyine tubicamo tukigendera tugakomeza. Njye rero ubungubu ntacyo bikintwaye, nta na kimwe rwose, kuko nta kintu ntakora. Niki se utakora wowe? Ntacyo rero ubungubu nyine ntacyo bintwaye, sinkubeshya. Rero wowe se uzize iki? Ntacyo zize uretse gato. Rata urumva uzagera ku Rwanda, urumva ari gutuma mva tugomba guha ikiganiro wenyine niba udashaka ko tugikorana ntibikira. Rata ku ishuri ko ndi umugabo ndabizi. Ku ishuri rero abana nyine baba babona bidasanzwe kuba umeze gutyo nyine tu. Ariko sinzi nta kindi. Abana babona ko umeze gutyo, uri umwana w'umukobwa. Mu by'ukuri njyewe ntabwo ndabitinya kuvuga ngo uri mwiza, subize ikagenda. Murakoze mutarisubiye mwiza, ntabwo ndi bwisubire. Wowe hari uko abo banyeshuri bagufataga? Wowe ntabwo wigeze ubaho wenda ufite nk'ipfunwe ry'uko waba umeze? Ntabwo icyo gihe kigeze kibaho, nubwo waza waraje kugera ubwo wiyakira, ntabwo icyo gihe cyabayeho? Ego cyabayeho, kuko kera nagiye kwiga i Bugande, mvuye intahanye njya kwiga i Bugande, urumva ngezeyo nyine nkajya nisanga mu kigo ari njye nsa gutya njyenyine. Rero nkajya nibaza se no kubera iki, ariko byigeze kumbaho niga nko muri primary 5 gutyo. Ariko ubu ngubu nyine wapi, nta kibazo ngifite. Icyo gihe bikubaho nyine witwara gute? Warihezaga muri bagenzi bawe, byagendaga bite? Nakundaga kuba ndi njyenyine. Urumva nabandi nko ku ishuri amasaha ya break yagera twajyamo nko gukina, nkahita nshaka ahantu njya kwicara njyenyine inyuma ya class gutyo, cyangwa nkashaka ahantu hanjyenyine njya kwicara tu. Ego, ariko no mu rugo n'abandiyo nkashaka ahantu njya kwisha njyenyine nko mu cyumba cyangwa nk'inyuma y'inzu nkahita nkicara njyenyine. Ariko ubungubu wapi, ubungubu nta kibazo ngifite rwose. No ku ishuri ngerayo nkaciringa n'abandi bana. Ego, nta kibazo mfite. Kiringa ariko bananye imvugo z'abantu b'ubungubu. Ariko ni saa tu nari kabisa, niyo myaka turi. Mu rugo uri umwana wa kangahe? Umwana wa mbere. Mufite abana bangahe? Batanu. Ni we wenyine wavutse umeze uko? Oya, mfite bro wanjye, mfite musaza wanjye muto. Ego, ewe wa gatanu? Oya, ni uwa kane. Hanyuma rero wari umwana, birashoboka ko utabyumvaga, ariko wenda mama wawe ashobora kuba yakuganiriza. Mama wawe yakubwiye nyine ko akimara kubona umeze utyo mu bandi babyeyi aho yagendaga, we nta ngaruka yagiye mugiraho? Hari abana benshi bagenda rwose barengerwa n'Imana, hari igihe umubyeyi abona umwana ku ntameze akavuga, bamwe bagashaka kubica cyangwa kubajugunya.
pe tujya duhura nabyo bakatubwira ko ibyo bintu byagiye biba cyangwa se umubyeyi akakwihera ubuhamya ati umwana wanjye nashatse kumwicira bitewe n'uko ameze kubijya wumva mama wakubwira wenda niwe nari kuzabyibaza ariko nawe urakuze ubu yatangiye kuganiriza ntabwo icyo gihe kigeze kibaho ko wenda yaterwa ikibazo nabo ahura nabo cyangwa n'ababyeyi bagenzi be oya mama wanjye nta kibazo yagize kuko yarabimbwiye yarambwiye ngo nyine yabonye bibaye arabyakira yego we na papa nuko barabyakiriye bose yego yego umwe na musaza yashariye wari uri gukubita mu kanya turi gushondana wagira ngo turi inkoko ndabonye igikwe cye narakibonye igikwe umva ni njye nkurikiye ejo nawe rero turacyari kumwe nyine ni byiza tugomba kuganira twishimye rwose dutera story muhuriye mu kigo cya OIPA bati muri no minsi bashyizeho ubukangurambaga kubwira abantu kwigisha abantu ko ari abantu bafite ubumuga bw'uruhu ari abantu nk'abandi ariko nyine rukumva twabivuze kare mu kiganiro twagiranye nawe na madamu ni process ni ibintu bitava ngo birarangira none cyangwa ngo bizarangira ejo mino minsi rero muri guhangana nabyo kugira ngo birangire imbogamizi mu gihura nazo ni izihe murakoze dushingiye ku mateka yaranze igihugu abantu bafite ubumuga bagiye basigazwa inyuma mu bintu byose bamuze igihugu mu biki byose ariho noneho byo ku bantu bafite ubumuga bw'uruhu ariko hazaho kujya amategeko dushingiye hari itegeko nshinga naryo rivuga ku bantu bafite ubumuga ryarabazirikanye hajyaho amasezerano mpuzamahanga y'abantu bafite ubumuga ndetse u Rwanda ruranayitifiye rurayasinya ruyemeza nk'ibindi bihugu muri rusange n'aya masezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga ibyo byose byagiye bibaho n'izindi ngamba leta yagiye ifata gushyiraho National Council of Persons with Disabilities cyangwa izo nama inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga no kwemerera imiryango yigenga y'abantu bafite ubumuga iba ni ukugira ibyo byose kugira ngo habeho impinduka ibyo byabaye kubera iki byabaye bishingiye ko ari amategeko y'igihugu ari amabwiriza n'ibindi byose usanga bibaheza aho rero n'ibyiciro byose bitandukanye by'ubumuga nk'uko itegeko rivuga icy'ababa bafite ubumuga bw'ingingo bwo kutabona bwo kutumva no kutavuga ndetse natwe aho tuzamo nk'abantu bafite ubumuga bw'uruhu ibyo byose byagiye politiki yagiyeho n'ejo bundi mvuze ko hari politiki y'abantu bafite ubumuga ejo bundi yemejwe muri kabineti ni polisi hizi polisi ibyo byagiye bijyaho byose kugira ngo habonekeho impinduka kugira ibyo byose bijyaho rero ni uko hariho ikintu kitari cyiza gisubiza abantu inyuma ibyo byose byagiyeho ayo mategeko yagiye kugira ngo cya cyiciro cyari gisanzwe gihezwa nibura kizamurwe n'itegeko abantu babyumve ntako rero n'abantu bafite ubumuga bw'uruhu nabo bazamutse dukora dushingiye ku mateka yo mu karere n'ibindi bitandukanye dukora umuryango kugira ngo icyiciro kimenyekane ntabwo cyari kizwi ariko cyahuraga n'imbogamizi zigiye zitandukanye rimwe na rimwe hari abantu batazi ko banafite ubwo bumuga habaho umuryango wipfa kugira ngo abantu bashobore kwihuriza hamwe bagaragaze ishu haba ku rwego rw'igihugu kugira ngo nibura leta imenye ko abantu barahari kandi nabo hari ibyo bakeneye ni uko umuryango waje kugira nibura ukora ubuvugizi kugira abo bantu ijwi ryabo rizamukire rimwe nuko watangiye 2013 kugira ngo nibura ijwi ry'abantu bafite ubumuga bw'umwihariko bw'uruhu rimenyekane kandi imbogamizi bagiye bahura nazo nabo bagira imbogamizi nyinshi zitandukanye wajyeho rero kugira ngo ugaragaze izo mbogamizi zihari hari abantu baba batarahura n'abantu bagize ibibazo nk'ibyo ngibyo ntabwo twagera kuri bose mu gihugu birumvikana ariko tuba twagize umugisha kuba turi kumwe nabo n'umwe muri bo hari umuntu wumva ko wenda nkiri muto muraza kwihangana njye nkiri muto narumvaga ngo abantu bafite ubumuga bw'uruhu muri Tanzania ngo baragurwa ngo muri za Kenya ngo n'ibindi bihugu ni uko nyine nabyumvaga ntabwo nari mfite amakuru kuko ntabwo nyine nabyumvaga gutyo nabyumvaga ntyo imbogamizi wowe shari wagiye uhura nazo bishingiye ko ufite ikibazo cyangwa ufite ubumuga bw'uruhu ni izihe wasangiza abantu bishidikanya aho yumve ko ibyo bintu koko bihari izo mbogamizi ibibazo by'abafite ubumuga bw'uruhu
abafite ubumuga muri rusange by'umwihariko abafite ubumuga bw'uruhu usanga ibibazo duhura nabyo tubihuza. Ibibazo bya mbere hari ibishingira ku muryango, kuko umuntu afite ubumuga bw'uruhu yavuka mu muryango batawufite ugasanga baho gutandukana kw'ababyeyi. Izo ni challenge abantu bafite ubumuga bw'uruhu bahura nazo. Usanga uwakoraga inshingano nk'umupapa yihakanye uwo mwana ko atari umwana we, atajya abyara abana bameze gutyo n'ibiki, ugasanga habaho gushwana cyangwa gutandukana kw'iyo miryango wakoraga inshingano z'uruhu akazigira. Ikindi, ibindi bibazo abantu bafite ubumuga bw'uruhu guhura nazo usibye ibyo byo mu muryango n'abaturanye, n'iki n'ikindi cyake cyakato cyangwa ihezwa rikorerwa abantu bafite ubumuga bw'uruhu muri sosiyete. Umuntu aba ajemo ugeze mu famiye noneho muri sosiyete hari kukunena, hari kuguheza, hari kukwimbya, byose kukwita andi mazina atandukanye akomeretsa abari wese. Ntawishimira ko izina rye barihindura akamwita ikindi kintu. Izo ni kote yo kuntuzana uruhande rwo kuri sosiyete, naho usanga izo nzitizi zihura nazo zitandukanye. Wenda turagenda tuzigarukaho. Izi nzitizi umuntu wese akenera, hari ibyo yemerewe n'amategeko cyangwa afite uburenganzira. Umuntu afite rights yo kwiga. Yes, challenge rero no mu burezi habamo inzitizi duhura nazo bitewe n'imbogamizi z'uruhu. Tugira low vision, dukeneye wenda gukoresha materials zitandukanye kwicara imbere. Usanga rero nk'abarimu batarasobanukirwa personal albinism, usanga rero bibacangana rimwe na rimwe umuntu akadindira muri izo bintu by'uburezi. Ubwo ndagaruka ku byiciro bitatu. Hari muri mu muryango, inzitizi duhura nazo mu muryango, wenda niba tubona umwanya turabicamo nk'eshatu. Inzitizi duhura nazo mu bintu byo muri sosiyete. Hari n'inzitizi nabwo abantu bafite ubumuga bw'uruhu bahura nazo mu burezi, wenda nibyo mu muryango ugenda ukora ubuvugizi turi bugarukeho. Hari n'izindi nzitizi bahura nabo muri health, mu buzima, tuba dukeneye ibintu n'ibindi bitandukanye. Ikindi ni economy, ni ibintu byerekeranye n'akazi. Kugira ngo tuze kugenda ntacyo dusize inyuma, nyine turabivugaho buke. Duhure n'inzitizi muhura nazo mu muryango. Tugenda tuvuga bitatu, duhure dutangire n'inzitizi muhura nazo mu miryango. Ndirukanka cyane. Inzitizi ya mbere mu muryango ni ukuvuka ufite ubumuga bw'uruhu, famiye yawe nta wundi muntu ubufite, aba babyeyi bawe nta makuru babifiteho. Rimwe na rimwe wakoraga inshingano nk'umupapa ashobora kumva ko wumva umwana yabaye umubi cyangwa abaye mu ishuri ari umuswa, harirwa umubyeyi w'umumama. Abapapa benshi ni wo muco bakunda kugira. Niyo umwana atsindwa mu ishuri avuga ngo umwana ni uwawe. Nuvutse rero gutyo ababyeyi badafiteyo amakuru, ugaharirwa nyine umumama. Rimwe na rimwe umugabo akaba yata urugo avuga ngo yabyaranye n'abazungu iki n'ibiki, amakuru menshi atandukanye, kuko adafite ubumenyi ku muntu ufite ubumuga bw'uruhu avuka mu muryango. Izo rero ni uko umwana abura uburenganzira bwo mu muryango, ibyo yakeneraga urukundo rw'ababyeyi bombi akarutakaza. Iyo ni inzitizi ya mbere. Ariko abantu bakubera kubyumva, umuntu ufite ubumuga bw'uruhu arashoboye. Noneho muri sosiyete ni amazina abantu bafite ubumuga bwitwa atandukanye, abapfobya, abacagura, abita ibintu. Ibyo rero iyo umuntu ari kukwambura ubumuntu ni inzitizi ikomeye. Iyo uhuye n'umuntu akakwita ikindi kintu, burya aba akubangamiye cyane. Iyo ni inzitizi zo muri sosiyete. Bitewe sibyo ko wenda umunsi abantu bagenda bakura mu mutwe basobanuka, ku buryo usanga abantu nyine bamaze kubyumva bake bake. Nubwo hari abandi batarabyumva tukibwira umuntu ufite ubumuga mubahera ko ari umuntu. Ibindi bizaza nyuma, nibura none bivuga bivuga mu mutima wawe. Ariko niba umuntu ari kugenda urumva, niba ndi kugenda mu muhanda ntunyubaho ugahita ubivugira ukabivuga ku karubanda, urumva usa nk'aho umuntu umutesheje agaciro. Acari umureba wese, ukureba wese ntabwo yabura ikintu akunenga, ariko arakigumana. Noneho rero wa wundi udasobanutse rero urumva umuntu uramurenga ukamurusha imbaraga y'amarangamutima yo kutihangana, ariko adasaba gutekereza neza agahita kwambura ubuntu ashaka kukwandarika ku karubanda. Hari itegeko rirengera uwo muntu. Abantu rimwe na rimwe mu gihugu tuzagenda tubakurikirana ku buryo ubuyobozi bw'ibyo bukwiriye kujya bukakurikirana, kuko nta muntu usumba RIB ni nziza cyane. Icyo ni inzitizi zo muri umuntu za muri sosiyete mu burezi. Twirukanka tuvuye mu muryango w'indani, ubu tugiye kujya muri sosiyete. Twinjiye muri sosiyete ni ya mazina atandukanye bagenda bitana, nayo nari kugarukaho yo kukwambura ubumuntu bakwita ikintu
bakakuhimba ibindi bintu bakakubona mu yindi juju aho kubona ko umuntu ushoboye kubona nk'umuntu ufite bakabona ubumuga mbere y'intuzi mbere y'ubumuntu bakumva kureba umuntu kuruta kureba ubumuga tujya mu burezi mu burezi niyo munsi ibyo dukoraho wenda ntabwo nasobanuye ku muntu ufite ubumuga bw'uruhavuka ariko inzitizi za mbere ubusanga bafite low visions ubwo bakeneye kwicara imbere rimwe na rimwe urumva hari metero nyine umuntu aba areba yese hari tuzagenda tubigarukaho kuko umuntu ufite ubumuga bw'uruhavuka ariko iyo mbogamizi ya mbere dukenera kwambara ingofero none nambaye ingofero ntabwo ari ubusirimu ntabwo ari ubusirimu hari abantu benshi bavuta nk'ubusirimu garawe ko utambaye ingofero urumva umukobwa impamvu garasi nawe wamwogoshe uyu musatsi nawe yagize ikibazo urumva ariko simuvugire ni uko ntawogosha ariko gusa abakobwa ntagayogosha ariko hari nyine urumva tuba dukeneye rayiti nkeya urumuri rukeye ingofero itangira urumuri kugira ngo nibura amaso ashobore kubona rero mu ishuri iyo mwarimu adasobanukiwe umuntu ufite ubumuga afashwa gute yakitabwaho gute kugira ngo niba agire imitsindire yo hejuru ibyo rero ni ibintu by'ibanze dushima leta ko uyu munsi nibura yashyizeho icyo bita inclusive education ku buryo nibura abantu bafite ubumuga cyangwa abarimu b'uyu munsi basigaye bafite ubumenyi kugira umuntu ufite ubumuga afashwa gute mu ishuri tugenda tubyigisha umunsi ku munsi duhugura abarimu abashinzwe uburezi n'ibindi bitandukanye dukeneye karagiteri nini ubuvugizi twakoze na bagarasi barabizi umuryango wakoze ubuvugizi mbere barya batangaga ibizamini byanditse mu nyuguti ntoya ugasanga bashyizeho paragarafu nk'eshatu z'umwandiko umuntu ufite ubumuga buriya aba akeneye kwitegereza ukeneye sayizi iri hejuru yisumbye uwo rero ugasanga bamuhaye iminota mike agasanga atinze kuri wa mwandiko kandi umwandiko niwe ugize kompozisiyo z'ibindi byose biri bukurikire nimba utasomye neza umwandiko uratakara mu bindi bizamini ariko turashima ko minisiteri y'uburezi na REB nibura twabikozeho ubuvugizi ifasha abo bana kandi demeri eventi abana bashoboye guha karagiteri nini bose barapafumenze baratsinze icyo kintu nicyo kwishimira inzitizi zose ziri ku burezi z'umuryango nka wipa tubarizwamo ugenda ubikoraho ubuvugizi umunsi ku munsi aha ni ku burezi twagiye rero mu buzima hari ibyo mukenera abantu bageze nganira n'uriya mushyitsi wa ari mu nshuti wanjye ufite n'ubundi yitwa Patrick Karaba k'Imana tuganira mbwira uburyo hari amavuta abakeneye y'ibanze kugira ngo nyine ubashe guhangana n'izuba ubwo twagiye mu buzima rero ho mufashwe iki cyangwa se mubaho umute kugira ngo nyine byahezwa cyangwa se bya bibazo muhura nabyo bitewe n'uruhu bitaza kubaho mu buzima mukaza kubura bimwe mwagenerwaga mu buzima kugira ngo ubuzima bugende neza ku bintu byerekeranye n'ubuzima wese abakeneye serivisi mu buzima niho hantu hari intu z'ubuzima muri rusange mu buzima n'undi abantu bafite ubumuga bw'uruhu umwanzi wa mbere bagira it's a sun ni izuba kandi nta buryo bashobora kugira ute kuri hunga so ni ukwiga uburyo kubana n'uwo mwanzi kandi mukabana neza uburyo rero buhari bwo kubana nawe ni ukubona ari amavuta ya sun lotion ari amavuta yari ari ku rwego ruhenze cyane ntabwo byari byoroshye agacupa gatoya kaguraga ibihumbi icyenda magana inani urumva umuntu ufite abana batatu buri kwezi agomba kugura buri gacupa buri mwana ntabwo biba byoroshye mu rwanda murabizi tugira ibibazo hari umunsi umuntu abantu umunsi batabona na mituweli kubona rero ayo mavuta ntabwo byari byoroshye ubwo byamusaga nk'ibihumbi 40 bya buri kwezi ntabwo byari gukunda ariko ku bw'ubuvugizi his excellence Paul Kagame yaje kwemerera mu nama yari yahuje urubyiruko gutyo perezida w'umuryango aza guhaguruka atanga iyo ishu deme 18 ariko ejo bundi nibura turashima ko minisante yashyize ku kintu ku mavuta nk'umuti ni ukuvuga ngo umuntu ufite mituweli ashobora kujya gufata aya mavuta ku ntuza kuri mituweli dushishikariza abantu bose ko ni ukwitwaza ikarita ya mituweli cyangwa irangamuntu ukagaragaza usaba amavuta ujya muri konsiritasiyo ukabwira muganga ko uje gushaka amavuta y'uruhusore aya mavuta barabizi ari mu masantere do sante yose
nubwo ndatajeho gusa ariko mu gihugu hose nibura ayo icyo kintu kirahari twishimira ko nibura uyu munsi ntabwo tuzi wende gutanga ubiri kugenda gute niba ari kugera ku bantu bose ko umuryango udakorera utaragira ubushobozi bwo gukorera mu gihugu hose ariko twishimira ko nibura icyo kintu leta yacyemeje kandi uyu munsi yishyurwa kuri mitiweli ku bindi mu buzima haba hakenewe cancer consultation kwisuzumisha kanseri z'uruhu hari abantu uyu munsi barwara kanseri z'uruhu ibyo nabyo biba ari ibintu bikenewe uyu munsi wenda ntabwo birashoboka ko buri munsi bugere ko dukora ubuvugizi kugira nibura leta idufashe aba bantu bafite ibimenyetso bya kanseri y'uruhu bakurikiranwe bavuzwe kuko kanseri y'uruhu irica irica kandi mbi kandi uwo muntu ashoboye kuvuzwa hakiri kare yakira ikindi ni dukenera arinete arinete ni ikintu kidufasha kubona aradufite ni uko ari ku kiganiro ariko afite izo yigana mu ishuri cyangwa ari gukoresha kompiyuta nizere ko arazikoresha urumva nanjye izi ntago ari zo mose izintu zo mbona ziba zihari nzikoresha nyine hari utuyambaro two kugira nibura umuntu agire ibyo ni ibyo mu buzima ibindi ni ukwambara wikwije tugenda nyine tubibwirizwa umunsi ku munsi abone ukuntu twambaye neza yego ibyo ni ibishingiye ku buzima ku murimo ho tugihuje turi benshi sibye n'abafite umuruho n'abafite ubwo muri rusange icyo kibazo bacyo barakigira yuko umuntu ashobora kurangiza afite digiri nziza nk'ibisanzwe ariko mu kazi usanga nyine abatanga akazi bareba disability kurusha kureba ubushobozi bw'umuntu hari udushishikazi dusaba nibura umuntu ahabwa amahirwe igihe cyose umuntu acyumva ko umuntu adashoboye mu kazi nyine ntashoboye ariko ntawe urahabwa amahirwe mu kazi nibura uyu muntu niremo ngo yirukanwe kubera ko yakererewe yagize ute ejo bundi akantu nakunze hari ikiganiro aya mahugurwa twari turimo abafite ubumuga butandukanye baratubwira ngo gahunda ni saa mbiri twese duhari twarazindutse ariko umuntu ufite ubumuga kutumva no kutavuga niwe wazindutse kubera ko urumva hari sayini za ngo kinyine uramubwiye yarateruye nyine harimo polisi n'iki yose na RCS aravuga polisi cyangwa abandi bose mbivuga ngo abantu bafite mvuga ngo ibiki byose ubu ko njyewe nabatanze ikibazo ni amatwi cyangwa kumva ntabwo ari ukumvisha amatwi wumva ubwonko iki byose ariko urumva yara challenginze abantu bavuga ko nyine umuntu ufite imbwa urumva we yarazindutse kandi bavuga ko atumva ninde mvuga ngo umuntu wese ahabwa amahirwe abanza agaragaza igihe cyose cyumva ko umuntu adashoboye nyine azahora adashoboye ariko nahabwa amahirwe mu kazi azagakora neza kandi ufite ubumuga mu gitondo atanga n'umusaruro ku bantu bazi ibanga ryo kubakoresha ntabwo bagira ibintu byinshi barangaza baha umwanya nyine akazi ko bakabonye bagakeneye babandi batanga serivisi mbi buri gihe bitondaho bajya basimbuza abafite ubumuga butandukanye kuko urumva umuntu ufite ubumuga afite ubumuntu burenze ku buryo bazi agaciro k'umuntu n'uburyo amwakiramo rero abantu bafite aho bakoresha nabarangira abantu bafite ubumuga icyo cyiciro abantu batitaho buriya nicyo gikora garara n'ubese we ko mbona badagaje telefone ndikubona ko ganga n'umugabo umusitari ngase n'umusitari iyo washyizeho n'inda ni mbonyi oya ntabwo ari mbonyi uramukunda cyane kuri uru rwego ku buryo wamushyira muri telefone oya keretse mwifotozanyije ariko ndamukunda tu ndamukunda byatari wambwiye uti mbere igihe rwose nihezaga yaba mu rugo yaba ndi ku ishuri nihezaga ariko ubungubu byarangiye ubungubu rero byarangijwe n'iki ubona ari iki ubungubu ni uwuhe mwihariko ubungubu ubona ukuriho kurusha uko wari umeze mbere byatumye ibyo nyine birangira kumva kutakwiye guhanwa n'ibyo ni amahugurwa ya oipara yanditse ngahura n'abantu navuga ngo dusa yego dusa nka carisi dusa dufite intuza zimwe tukaganira tugaseka ubundi umunsi ukira ibintu bikagenda neza ariko nyine byararangiye byarangiye carisi nabwiye ko ntiyakiye
urumva ahantu urugendo rwo rutoroshye ariko ko umuntu ajya asobanukirwa uburenganzira bwe akisobanukirwa agenda bifashwamo twagiye ubukangurambaga bugenda umunsi ku munsi hari n'umuntu urinda akura atazi ko afite ubumuga so uko twagiye imiryango igenda ivuka itandukanye nk'uko nayivuze haruguru yagiye dusobanura kuri human rights ku burenganzira bwa muntu dusobanura kuri ayo masezerano mpuzamahanga arengerana bafite ubumuga dusobanura nyine ukumva ko umuntu ufite ubumuga ashoboye ariwe yasiruga yatangiye ibyo byose rero byagiye bizamura imyumvire mu banyeshuri umuryango ugerageza kugenda usura abanyeshuri babo abanyamuryango haba mu ngo haba ni no guhugura ababyeyi nabo bakabumvisha bakaba basobanurira buri kimwe cyose bakamenya ngo umwana ufite ubumuga ahura n'izihe mbogamizi avuka gute yafashwa gute ibyo byose rero byagiye biba dushimira wipa umuryango ibyo byose amahugurwa wagiye ukora nagiye afasha abana kwiyakira ndetse no kumva ko ari abawinazi ari abatsinzi mvuga ko bashoboye kandi kuva icyo gihe nibura hari imyumvire abo umuryango ashoboye kugeraho uyu munsi nibura imitsindire yahindutse imyitwarire yahindutse imitekerereze yahindutse kandi ubona afite ejo hazaza grace rero nta kintu bamushinje sasa nabwo yakari mwiza umukobwa mwiza suri muri mwiza ibyo aranabizi nabyumvise murakoze ibyo aranabizi hanyuma rero urikumva ubukamurambaga burakorwa kugira ngo ibi byose bigende bihinduka abantu bakira ko muri abantu ndetse nk'abandi mushoboye nk'iby'abandi bashoboye icyo mutandukaniyeho nyine ni uko mudahuje urwo ruhu mwagize icyo kibazo cy'uko mufite ubumuga bw'uruhu kandi nta nubwo ari ikibazo sore naza kubikoresha nabi nta nubwo ari ikibazo rwose ntabwo ari ikibazo kuko ntawitamo uko yaba ameze uko byagenda kose buri wese aba yumva nanjye uba uvuga ngo ntabwo mfite ngo ubumuga nk'ubw'uruhu ushobora kumbaza atese ubwiye imana ngo yongere kureme ushobora kuba ntahitamo ukomeza uko oya ariko ibintu tubyumvikane neza n'abantu bavuga indimwe mu nda ntabwo basa ariko ibyo rero ibintu byo kudasa ntabwo biba bikwiriye kugira n'ibirayi utera imbuto imwe ibishyimbo bimwe kimwe kirabyimba ikindi ntikibyimbe ntabwo ikintu gikwiriye kuba mu mitwe y'abantu ngo batangire kwibaza ibibazo no keretse we ku gukizi cyawe warahisemo avuga ati ariko nanjye kuki yahisemo nabi wenda ukaba uri kubinshyiraho cyangwa ukabishyira kuri garaze aho garaze kuki yahisemo gusa kuriya wenda aho ngaho nakumva ariko nimba uzi ko nta mayindi mahitamo yari numva rero ni ukubaha umuntu uko ari kuko nawe nta muntu ujya ubuzuza byose icya mbere ni uko izina ari umuntu ibindi byo n'amategeko burya arangana nta tegeko riza rivuga ngo uyu nguri ntirimuhire ayo mategeko naza avuga ikintu kimwe icyo ntikikwiriye kuba imbogamizi kuba rero abantu badasa n'abantu sinda ngombwa ko basa ubwo se basa gute n'imitekerereze igomba kuba itandukanye niyo mpamvu kugira ngo ntibyuzuze iyo ugeze nk'ahantu muri sosiyete runaka nk'abantu ukabona hatangiye kubamo nk'ikintu cyo gusa nk'aho babwino bagira ute guhangana ute nabyo kugira ngo nyine wongere ubisangemo cyangwa se nabo bakwiyumvemo ahubwo reka ngusetse ejo nandi muri bisi nka nandi kuva niba ari hesi ariko nandi kuva Gikondo ndi kuza nta modoka yawe ugira cyari tuguri yacu nta kibazo kazi tuje tuguri yacu tujya twitwara da nandi muri bisi ndimo ndataha ndaje murana n'umupapa w'amafaranga ngo bitese nanga ni byiza umukuru ni meza nanga ngo nese arambwira ngo none se kuba abaye inzobe cyane ndamubwira ati reka nkubwire wa mupapa we rero ahubwo ndamwegezayo ku ruhande turicara ndamubwira ati turahagarara aha ndamubwira ati mva nkubwire narisize cyane narikoroze arangije arambwira ngo warikoroze ngo ubikorogesheje iki ndamubwira ngo nyine ngo navanze amavuta nisanga nabaye gutya arangije arambwira ngo nese ngo ayo mavuta ntabwo wayandangira nanjye nkazayasiga umukobwa wanjye ndamubwira ati nta kibazo nyine umpe nimero yawe nzayagushakira arangije arambwira ngo yangwa ari kuri mwiza ngo uri mwiza ngo noneho ngo n'ikigeretseho ngo ntago wirata ntabwo ati nta kibazo nyine uzamena mba yawe njye nzagushakira amavuta uzasiga umukobwa wawe dusa anje arambwira ngo ke tunyono njya muri bisi nyine kuko nandi
nende kuva igikondo ngeze kimirongo niho twahuriye umuntu ndi gutega indi ingeza mu rugo naho ngeze muri bisi abantu batangira kundeba ari benshi ndavuga ati ndagara no muri bisi ndavuga ati se ko mundeba ni nyari barambira ngo yango ntago winyari yango nuko turi kubona tudasa ndavuga ati ramumbabarire mumpa umwanya bwo nge kwicara ibindi mubireke na reka ibira nyine by'urukumbaza ngo nge nacyo bintwara ntacyo bintwara andebe amvuge nta kibazo nikomereze nge ntacyo yabimbwiye rwose eh ako nabona ubyo tubishyiki aba kuvuga iki none nabwo twabishyigikira abamvuga iki se bamugana abandebe iki se ninyari ya samuga ni wange ko rege tutagaze muri business bazi ko mundeba ninyari rero nacyo nge babintwaye nacyo ufite imbeho bwo imbeho nta mbeho mfite tare namba ishati tubishyuye Nano bishye mfite. Okay. Nakiyese. Bishye bafite abafite nago ndi. Mwana shimwe. Ese wundi baratashye uko bwa Charlie kabisa nuko bwagenze neza wabonye umugore Charlie yazanyijwe ziane. Eh nagushatse murankata. Ariko none munsi uzaho nkatira. Nuko ubutekereza ko muri fiance yawe cyangwa se umugabo mwabana bahumva byaba byiza aro waba ufite ngabwo nkawe cyangwa bya byiza meza ati kakanya se garasubiye kibazo twarabyigishijwe garasubiye kibazo iki kibazo nubwo twarabyigishijwe nako buretse sinya kubyigisha ikintu cy'urukundo na buretse gukikubaza none ako se udakundanye wakoze mbabara cyane ako wabambwiye Afite seripe nabibonye. Nayo ngo gukundana ndamubwira ngo nasohokanye n'umutipe ngo eh ngo byagenze gute ariko cari mbore. Natareka ngo ntago ntago ibyo bintu twarabyigishijwe kenshi. Ariko mbwira abantu benshi. Twarabyigishijwe kenshi ko Grace ntatubeshye. Okereka tubwire. Ni ukuvuga ngo mu bintu byo gushaka nta muntu ugomba kwivanga mu rukundo rw'umuntu. Ibyo nanone ariko batubwiye ko batubwiye ngo iki ibuka neza batubwiye ko ngusobanurire grace. Ngusobanurire turi kuri Baraka TV abantu bose batwumve bataze kugirijije. Nta muntu ukwiriye kwivanga mu rukundo rw'abantu babiri icyabahuje ni umuntu ufite ubumuga ashobora gushaka ufite ubumuga cyangwa udashaka umuntu ufite ubumuga be inclusive ntahezwa ririmo cyangwa kujyana ku ruhande umuntu wese afite uburenganzira bwo gukunda uwo ashaka ndetse no kubana n'uwo ashaka icyo rero garasa avuga aho nyamukatira umwana we ntabwo aratangira gukundana gusa keze nimba ashaka kuvuga uko umuntu ufite ubwo ruvuka ariko icyo nti tukigarukeho ariko nta tegeko rivuga ko ugomba gushaka umuntu ufite umwe bw'uruhu kora ko ufite ufite uburenganzira kumushaka cyangwa ntumushake ni amahitamo y'umuntu mwemeranyije ukumva ari ufite icyerekezo cyaho uri kugana mwakomezanya atari byo ushaka binoza nta mupaka wo gukunda hata byumvikane neza nta limiti hari nanjye ntago nirimise ni ukwisanzura ngo ukunda nyine nirwa urazenguruka aho guye nyine akaba ari hushinga nta limiti hari ufite uburenganzira gukunda ashaka Reka dukomeze n'undi turi kugana no ku musozo w'ikiganiro nawe yipa cyangwa se aba members bayo ni iki mwasaba yaba badupfukiye ndetse n'abo bireba ubwo ndavuga yaba muri leta ndetse n'abandi biri mu nshingano zabo ni iki mwabasaba ku bijyanye n'ibyo nyine twava mu mbogamizi muhura nazo n'ibindi byinshi cyane bituma mutabona ibyo abandi bagenewe bihitwajwe ko mufite ubumuga bw'uruhu ni iki mwasaba abo bireba ndahera ku muryango umuntu wese akomokamo mbere habaye kubura uburenganzira mu muryango k'umuntu biba ari ikibazo ababyeyi babyara abana bafite umwe bw'uruhu butandukanye bakira abo bana kandi babakomere kuko nabo umugisha barakura bakiga bagatsinda bakagera za masters bakagera PhD kandi bakaba no mu bayobozi bakomeye bagakora nk'abandi ndetse bagashinga urugo as ida uko nabikoze abo babaha amahirwe babakunda babakiri mu muryango ntihabe ibintu byo kwitana ba mwana mu muryango ahubwo bashyira hamwe habeho kubakuriraho inzitizi ibintu byose barashoboye noneho ku ruhande rwa sosiyete first ubaha umuntu ufite ubumuga cyangwa uko wese ameze bwa bumuga bw'ingingo bwa kutabona bwa uwo muntu wese nahabwe respect niyubahwe uko ari
ntihabeho guhohotera uburenganzira bwe, ntihabeho kwitwa amazina. Hari amazina tuba twaretswe no kwa padiri ndetse no mu rugo, ayo niyubahwe kandi ahabwe n'agaciro. Apana guhimba andi mazina, witwa nde, witwa nde, witwa nde. Ibyo bidutesha agaciro kandi bitwambura ubumuntu. Abantu nibanze bubaha icyo kintu, bumve ko umuntu ari umuntu kandi afite uburenganzira, dufite uburenganzira bungana. Ikindi cyaka abandi aho ni kuri sosiyete, ndagaruka kuri leta igihugu cyacu cyiza kidukunda, turabizi umunsi turakora, turigenza, turiga, usanga ibintu byose ari amahoro. Hari amategeko badushyireho arengera abantu bafite ubumuga muri rusange, hari zino policies leta ishyizeho ejo isinye isohoye, hari amasezerano mpuzamahanga y'abarengera abantu bafite ubumuga. Ibyo byose ni byo kugira ngo abantu bafite ubumuga bisanzure kandi bisange mu bandi. Rero leta nidufashe aho gukurikirana umuntu wese uhohotera umuntu ufite ubumuga by'umwihariko, kandi atangazwe kandi ahanwe by'intangarugero, yaba gupfobeje bitewe n'amazina yakwise, kuko hari itegeko ribihana. Hari umuntu wakwambuye ubumuntu, itegeko rirahanwa. Hari itegeko ribihana ribivuga. Abo bose leta rwose nk'umubyeyi dukunda, abo bantu bakurikiranwe nibura twumve ko amagambo yo kwitwa amazina y'ikintu cyacitse napfobye. Ariko ntabwo leta n'umubyeyi ntihana, tushishikariza abantu babyumve, bubaha umuntu. Si ngombwa ko wenda banza guhanwa kugira ngo yige. Yubaha umuntu uko ari, kumutangaza. Numva niba ari kujyana na famiye yanjye, kumva umuntu akamvangura akamuhamagara ibindi bintu, andi mazina ni ikintu cyo gutesha agaciro. Ufite abana, ufite umuryango, ufite abantu bakubaha, icyo kintu umuntu yubahirwa uko ari. Mu burezi, ibibazo biri mu burezi, leta dufashe bikemuke, abantu bafite ubumuga bige ndetse banatere imbere. Uburyo umuntu iyo yize nibura ashobora kwibana, kwibeshaho mu mibereho iri imbere. Ibibazo biri mu buzima bikorwaho, tubone ibyo byose bikenerwa muri sosiyete cyangwa abatanga akazi baduha, abikorera ndetse n'abandi baduha akazi dukore. Buriya ubumuga bubi ni ubukene. Warinzwe ubukene, wahawe intuza umwanya. Igihe cyose ukivuga ko umuntu udashoboye utamuha amahirwe ngo yigaragaze, azahora nyine muri rya zina umwita akadashoboye. Ariko turabashishikariza abatwumva, badutega amatwi, ndetse n'abafite mu bikorwa nk'ubuyobozi butandukanye, babaha amahirwe abantu bose bafite ubumuga, bya byiciro byose by'abafite ubumuga, abantu babaha akazi, babaha umwanya. Kandi na porogaramu zose z'igihugu zigomeze zitekereza abantu bafite ubumuga, kandi ibyanditswe byose binashyirwe mu bikorwa. Hari amategeko aba ahari, hari polisi zibaza, ibyo byose biba byiza na implementation yabyo yitaweho. Hari igihe ibintu biba byanditse akabishyirwa mu bikorwa nyine bita bihari. Bite kuri bya bico biri marginalized bizamuke. Asigaye umuntu ufite ubumuga yantera ivuga ko dufite dushoboye binagaragara. Uri kwanda cyane hano? Oya, ntabwo ndimo kwandika, ariko ntabwo umuzi umuntu ndimo kwandika. Ntabwo umuzi wari utarareba? Oya, wowe ntabwo umuzi. Nta kibazo kuba nta muzi. Uherutse gusenga ariko? Ndasenga cyane. N'uyu munsi nasenze. Foursquare niho nasenze savisi ya mbere. Nyuma ko nabona uravuga nk'umuntu cyangwa umusengero cyane ra? Oya, ngenda senga. Dusoza, n'icyo wasaba ababireba ku ruhande rwawe nk'umunyeshuri? Uracyari ku ishuri, ubona imbogamizi ugenda ziba ku ishuri n'ubwo wiyakiriye, uvuga ati njye nta kibazo ntacyo byantwara rwose, ariko hari abatari bamera nkawe. N'icyo wasaba wowe cyane nk'umunyeshuri ubwo urabisabira abarumuna bawe, basaza bawe bato bari inyuma yawe, kugira ngo urinde imbogamizi nk'izo wagiye uhura nazo? Icya mbere nabwira abana nyine bafite ubumuga bw'uruhu bo biyakire bumve ko nta kibazo, mbese ntabwo aribo bigize ko bumve rero batuje. Noneho ku ishuri ho nasaba nyine abandi banyeshuri bagenzi banjye kutubonamo bakabona ko natwe dushoboye nyine, kandi koko nyine turashoboye, n'ese n'iki tutashoboye ntacyo. Rero bakadukunda kuko natwe ntabwo tuba tubanze,
rero nabo bakadukunda tukaba umwe ariko nyine n'abarezi tu n'abarezi bakabona ko bakajya baduha umwanya tu muri classe bakatwumva ibyo nibyo nyine nasaba ariko menye uwo musani ngo tu tu ibyo ni imvugo ziri hanze ngo tu ntabwo ibyo ari byo oya ntabwo ndi umusani ntacyo batumva hari abantu bumva ko ari akantu katu bakumva bari kumwe murakoze rero nka Baraka tubashimiye umwanya wanyu mwaduhaye reka twizere ko utaha twongera kubakenera rwose gara ntuzongere kunkatanga cyane sinabura gushimira umuntu nta kibazo rwose umwanya mwari ufite murashima ndashimira Baraka TV yaduhaye ikiganiro kugira ngo nibura abantu bagire amakuru ku bantu bafite ubumuga nibyo gushimirwa ikindi nkaba nshimira Grace yuko dukorana dutanga iya mesaje ku bantu badukurikiraniye hafi ku isi yose ikindi nshimira abantu sosiyete isanzwe abantu baturage basanzwe bemere guhinduka ku bw'iki kiganiro nibura imyumvire ikaba igiye ku rwego rushimishije umuntu ufite ubumuga nawe agiye guhabwa agaciro nk'abandi bw'iyi mesaje dutanze iki kintu ndakibashimiye ko muyemeye guhinduka ikindi nshimira leta nibura ko umunsi ku munsi itekereza abanyarwanda n'abafite ubumuga bazirikanye nshimira umuryango bita OIPA kuko uhora ukora ubuvugizi haba ababyeyi bari iyo ngiyo ugenda nibura abumvisha bagarura mu bumuntu ababyeyi batakwiyakira babyaranze ariko OIPA hari abagivana iyo ngiyo abana ikagenda ibahugura nk'uko na Grace uyu munsi ari active ubona afite positive thinking imitekerereze yagutse ibyo ni ubumenyi tugenda dukora mu muryango ikindi ndashimira NIDOR nk'umuryango mpuzamiryango y'abafite ubumuga nayo iri mu bintu badufasha buri munsi ku munsi gukura mu mitekerereze ndetse ntuza SPDC nayo yibagirwa nka National Council of Persons with Disabilities nayo umunsi ku munsi ihora ireba ibikorwa by'abafite ubumuga muri rusange n'abandi bose badutera inkunga by'umwihariko abantu batera inkunga OIPA ubu rero ntabwo nabura kuvuga akantu keza Baraka TV n'abadukurikiye turi gutegura ejo bundi twize ibintu byo gukora amasabune n'ibiki byose tugiye gukora uruganda rukora amasabune solid soap na liquid soap zino sabune z'amazi nizikomeye gusa ni muriro nshinga bibaye byiza vuba cyane turaranshinga umujyi wa Kigali waduteye inkunga yaho dutizeho kubaka twubatse hangari ndi mu bantu bayoboye ya koperative turi abahanga mu gukora intunze dufite imashini zigiye guproducinga izo ubungubu tugiye gukorera Nyarutarama hari igihari hafi Nyarutarama muri incubation center niho turi guteganya niho umujyi wa Kigali waba dutijeho kubaka iminsi iri imbere rero turi guteganya kugira mutubarire muzatubere abakiriya beza abantu badukurikiye uturabakiriya tuzakora produit nziza kandi yuje ubuziranenge ku giciro gike cyiza cyiza nyine urabyumva oya ntabwo kiri hasi cyiza muzatuyoboke kuje ubundi nta byumweru nka bibiri birashira tutabakoreye tudatangiye gusohora produit ubwo muzadusohora nka Baraka muzabasohora mbimenyesha abantu dukeneye rero ko abantu mudufasha kugira ngo abantu bafite ubumuga twiteze imbere muzatubere abakiriya ni karibu nicyo nabashimira abantu bose nibura batera inkunga ibyiciro by'abantu bafite ubumuga kugira ngo bivane mu bukene bahinduke haba mu nama n'ibiki byose mu kubahugura n'ibiki abo bose sinabura kubashimira kuko ni abantu batuma hari impinduka zigaragara byo byiciro byawe biri hasi bigenda bizamuka kuduha amahirwe niho tugaragariza n'ubushobozi bwacu kandi koko mubona ko mutibeshye mwaduteye inkunga namwe rero kora subscribe kuri iki kiganiro urabona ko tutabona tubimfura uzadukenera rero azadutumire sibye n'igize ikiganiro dutanze buriya turabatera turantu batera ntuza bakina komedi buriya nta hari icyo abantu batazi icyo kintu
ako mwamuzi kuburiya mwamuzi kuburiya ariko mutazajya mubesha abantu neze ko bari kubireba ngo ashagara kubabesha let's manza kubwire ndimunze nese bara dufatiranara cyabretse ntagara ufatiranara aga bantu bacu twababeshye ariko mbabwiye ibintu byiza byo kubya prudine n'iki byose ariko ikintu mutazi muzayizaye tumuze buratura mudonje na grace dushobora kwamamariza rwose ikintu cyo turafosha turabamamaza abajya midere nasinzi abantu bazikura barababibonye yego babibonye umudugiri stay na musitse ngo ntabwo wari wabibona ko turabamamaza ubona ngenda ngo babibonye ngo badegaje ndabona bafunze gusa urumva urugo nsaba moda baradega barafunga ako yenda kose Ewana sarisentire sinashyizemo ikigaragara umuntu nyine w'umudu ariko abantu bakurikiranye video y'ubukwe bwanyu mu minyuko twatwambaye bya n'ibintu bigaragaza umuntu wigeze ko mu yes of course etsize kwa umudu ni icyo twamaze gushaka kubwira abantu ariko ako kandika bibagize muzatuyoboke muzakenera kugura isabune yacu namuha nimero kugira ibintu bizagende neza mu byumweru bibiri imbere turashaka gutangiza byaba byiza yatahani mirambere kuko none ndahari ndi kumwe namwe mugiye mwakoze launch ya yo kumurika ko isabo nitangiye nta kibazo zahababera kugira ngo abantu bamenye ko ibikurikiraho nta tuje twitwa urumuri tuje duhangana n'abandi bari ku isoko rwose ibiri muri stock mu bikoreshe mureke kurangura ibindi tubanze dusohore produits zacu murakoze urumuri murakoze cyane ariko gara gukunda ibirori ngiye ubu ngo ibirori babifungura bize kuramurusha makuru hagiye gushya ko ahagara sugiye kujya ku ishuri ndowe muhanze no mu Rwanda esha ngiye ngo ndarera abahanzi ba gospel nkunda mbonye niwe wa mbere rikira ndamukunda byatare noneho ngakunda na Eme Uwimana narangiza ngakunda na Pasi ya Bizimana abo nibo nkunda ariko tujya muri sekla uriya nkunda medi nkunda na reka nkubwira n'undi muntu nkunda oya undi muntu nkunda no abantu badakunda nyine birenze oya nyine we ntago abantu benshi tu muvuge kugira bumenye ntacyo lucky fire Sabimana Emmanuel nkunda na kuba Semana mwenda mukunda okay murakoze cyane reka tubashimire bye ciao murakoze murakoze